turaduhaha kandi ikindi cya kabiri sinashakanye nabo nashakanye nawe umuryango wawe nubiriya ufashirize iyo sutukuza kwiruka bakubu inkoba zinyo bashyushye intebe intebe zacu bazi momose ni sosiso momose amafaranga ntabwo nyafite mu cyumba hari seri mbabari nambwira impamvu utanzanye wajya kuyishaka no mu ntituzagaruka kwa semayi nimba yari agisho atureba ntituzagaruka iwe yego rero tubahaye ikaze kuri Jane and Bertrand show nari mbakumbuye mana we nari mbakumbuye cyane cyane ibiganiro nka biganiro byose nta intro nta kubasengera nta kugira ikintu na kimwe mvugana namwe ni ukuri kw'imana mwese mwese aho muri yambi abari muri amerika canada asia uburayi umugabane yose igize isi afurika muri rusange igihugu cyacu cy'u rwanda abakongomani abagande abatanzaniya malawi zimbabwe zambia abari norvege ndabashimishije cyane ndabakunda sister mawazo ndagukunda sister jacki ndagukunda mwese ndabakunda cyane justin mani guhumisha ntabwo narongoye amazina yanyu mwese gusa ndabakunda kandi mbifuriza ibyiza nk'uko munkunda nanjye ndabakunda ndabizi neza mfite abakunzi benshi dufite abakunzi benshi famiye Bertrand dufite abakunzi benshi badukunda kandi batwitayeho umunsi ku wundi dushimishwa n'abantu bakoze subscribe bakora share bagakora comment shimishwa n'abantu bababarana nanjye iyo bankoreye franka timu ya Jane ndabashyigikiye kandi nanjye ndabakunda timu ya Bertrand ibintu bimaze iminsi mu nkuru uyu munsi ibintu ngiye gukora wa mana abari uhahagarara abari wowe umenyera byose kuko ibi bintu biri bunkore ngiye gukora prank ariko mbikesha mwebwe timu yanjye niyo yavuze iti Jane ukuntu amaze iminsi akurize natwe tukari tugiye kumukoma tumukorera ibintu iri prank si ngiye kubeshya ngo yavuye mu bwonko bwanjye ni abakunzi banjye batumye ibikora sasa rero umugabo wanjye reka muvuge no mu izina no uyu munsi kubera ko ibintu ngiye kumukorera bizatuma nzajya mpora nita Bertrand mu izina rye ibintu ngiye gukorera Bertrand ejo bundi yaravuze ngo agiye kumutoraguza amashashi ntakibaho ngiye kumutoraguza ibipapuro ngiye kumuvuruga mu byondo nta nubwo ari ibiziba bivanze n'ibyondo ntabwo ndi ikigage ibivuzo biba bivanze n'akagage gake ngiye kumuvuruga mu mvuge isi yose ibyondo ngiye kumukorera agashya hahandi mwese muvuga muti kudesha ngiye kumukorera agashya ku buryo n'isoko ziba ari puranka ya nyuma izacyo hano ifite famiye oya ndaje ndabibabwiye guhita mbivuga mbirangiriza byose puranka mbirangiriza ibintu ngiye kumukorera mu rutega amaso ariko muzambe hafi kuko birashobora kugatuma ndabara ariko ntibabara ubwo nibyo ubwo ntibyandikisha mwebwe mwatumye nkora iyi puranka birabareba sasa bivuze iki rero bivuze ngo hari timu turi kumwe nayo hari abantu batashatse kujya kuri kamera kubw'umutekano wabo ariko turi kumwe sinakoze iyi puranka njyenyine nk'uko nabibabwiye turi abantu bageze muri batari batanu tujye kumuhondera mu kadeyi tumucucume tumugire capati nzayirya mu gitondo nta kibazo sinayumvaga n'agacapati ndamugira capati ntindagize muri shaka karamubaho ubu mu kanya hari umwana natumye kumucungira araza mbwira ubundi mbura mbamaye amazi mbere uriya mwana umumbarije atanga kubyihorera igihe cyose azi n'ubundi abakunzi bacu nari mbakumbuye amagambo yabaye menshi kubera urukumbuzi ariko reka mbwira mwami imana nziza turagushimiye kandi turaguhimbaje tuguhaye icyubahiro nyiringabo nta yindi mana ihwanye nawe data mwiza nta yindi mana yakubanjirije nta n'izaguheruka kandi data wa twese ugira neza inyuma yawe nta yindi mana n'imbere yawe ntayo ni wowe wenyine imana rukumbi ya mana yankoreye imirimo n'ibitangaza ya mana yankuye mu marira ikanshyira mu guseka ya mana yankuye mu bwigunge ikanshyira mu gusekana n'abantu no mu gukundana n'abantu izina ryawe ni ryimbaza ugiye gutangiza ikiganiro data mwiza ubane nanjye mana ni puranka tugiye gukora ni puranka ngiye gutegurira umutware wanjye
ndakwinginze kugira ngo ndabizi neza ko Satani agira amatwi agira n'amaso yumva ariko data iyi pranka niyo gutanga inyigisho zitandukanye ntabwo ariyo natura ku buzima bwanjye no ku rugo rwanjye mu izina rya Yesu umwuka wose wayinjiriramo kanyura urugo ndawucyashye ndawuhambirije ndawumetararije mu izina rya Yesu eka ifatwe nk'inyigisho tugiye gutanga nubwo tunyuza mu mashusho agaragara ariko bifatwe nk'inyigisho Satani ntiyinjire n'abadayimoni ngo ayinjire mu rugo rwanjye agire icyo arema gishingiye kuri iyo pranka urakoze urakarama ni mu izina rya Yesu dusenze twizeye amen wowe wakoze subscribe Imana iguha umugisha wowe utaraye ko ugiye kuyikora Imana iguha umugisha wowe urwaye Imana igutabare ikurinde ngo yaje ageze ku muhanda kandi ngo n'iminota ingahe itatu nari namutumye kugura sosiso nkunda sosiso umukunzi wanjye tuzahura kandi atigeze mu buriri asa ngo yagasosiso ngirinze ndagakunda kabisa gasosiso nawe naje mutumye kandi hano mutumye kuri alimentation yinda ndabizi neza ko zidahari namuyobesha ko ndagere neza dushaka cyokora niba yagiye nko kuri alimentation ya mu mujyi akajya kubizana ariko nta mwanya maze cyo kwazibuza kwigarukira nabyo ndamwica aze barya akunda ndumva se ku kipango si se ko nayizanye ndasaba kwicara hanze mu nzu harashyuha amaze iminsi hari ubushyuhe nari naguteguye n'agatebe ngo wicare ntabizanye uko utazanye sosi urasubirayo kuyishaka ntabwo nshobora kuryama nayibonye none kuki tubanza kumva ibintu bibayeho umuntu uba abantu babayeho so bishyira ibibazo gusa tureba amaguru sumva usore muzima se amaguru yanjye nshya yanjye nshya uko utazanye sosi wese uzi gute ko ntahizanye none se mbere wapfa ufite irihe sinshobora nta kintu uzanye tutari no mu mifuka kadosi dufite mu ntoki nanjye ndashaka kadosi mama umuntu agenda mu ntoki mama se ni sosiso mama se amafaranga ntabwo nyafite mu cyumba hari se nimbabarira mbwira impamvu utanzanye sosiso ujye kuyishaka no mu mujyi ntaho byashiri gashirira amenyo n'umuntu bafunze se ni supermarket imwe yonyine ibaho ntambabarira ntabwo ntabyemeye urajye kuyishaka ntabwo njye nabyama na Yesu urajya kuyishaka ubwo uje uzi uyoboye ko nsigaye nyishaka ntacyo ndasubira reka mbanze mberekeza abashyitsi abashyitsi mbanze mberekeza abashyitsi ntacyo ndasubirayo wenda ndaza kugendera rimwe ndetse n'amaguru uherekeza abashyitsi none se niwe uherekeza abashyitsi wenyine ese ko ari abadamu bakaba ari bari mu kazi banjye n'ababyara bawe ari abadamu kuki njye ntabaherekeza kuko baherekeza reka duherekeze abashyitsi ugize wari uvuze wenyine bibaho kwibeshya ariko narumwe abashyitsi yewe verise abashyitsi batashye ntabwo muhuye buke ahatashye bamaze kugenda mu kanya namaze kugenda ntabaherekeje mbageza ruguru abashyitsi batashye batashye uravugisha ukuri nanze kuguma hano ngo iminsi ibiri irahagije ngo ntabwo batinda hano bitahiye ntabwo ari mu nzu nanababwiye ngo bihangane bareke uze mu gihe hafi baranga barigendera ndetse njya nshinzwe gufatira abantu bose bajyanye n'imyenda yabo yose babapakiye bapakiye se wundi imyenda yabo none se wundi bari baje kuba hano nshya ntabwo bari kumara iminsi itatu hano ntibamaze ibiri none se ibiri urumva umuntu yahora mu mwenda umwe gusa n'igihe cy'ihinga bagiye guhinga none se ntabahari ntabwo bashaka kujya kuri kamera uri mana isumba byose ufite insinzi uri ku ngoma utware w'isi ni wowe gusa umeka byose bigushime
mbese niba batakije n'umubiri iki uyu kabazo no n'e no no ufite hari amakuru zise ushaka kunyumva none se kutukira speaker ngo numve biumeka tuimbaze nyumure mumuka nami wawa mi niwe mutware Sini juru arahambaye urasirazuba urengerazuba bagushime natwishyanga ryera tuzamuye ishimwe ndi mu mwuka ku mwami w'abami birakunda kubizunya nana urumwami areruya ni bisaba amakuru none se muri he uko tsanze mudahari mu mwakashi ariko no Hari anze gute se? Nese kurumbure musa. Kimenya ngo ngo gute madu. Kuje gutaha. Nita mbe gutaha, nyamwe ngo Ongore wawe ya ngo kwigura ha ngo tinsi friza ngo mukitie. Ara dukubira ngena kana ite na dura ta tubira ngo ngo ngena ngo nomwe. Ngo ushango ngo kuruka mwangi ngo chaka hangaha. Kwati tuti agenze biti mrekare kango ni kama kama uti choko dja juanye toho hapu hachia na uvavizu jo kwa zahuma hamisa man na mga tishima kia agenzu te arangi ya nguva ango rekare kango ni mba mwote kusura yu haka junge ngula hama gengu ikana lanche ngulu ikana lanche ngu tengi bikine biti ngu mga tishiko kwa nguva Mwenyeza ni sizeto kushoani Ubwo byarangiye tuteze muto turagenda ndabwira ati nyine ngo utangiye kinaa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 
None se wamfashije mukaza tukabiganiraho ndakumva ese umuntu yagucurira ibiryo akagucurira ngaho mwaryamye yarashatse bro wawe abandi ari hanko aho ukakumubariki ese jana umuyobozi yamwishakiye none se njye ndabibisabiye basi sibyo njyewe ntabwo nabimbizi urumva niba nagiye akahita bakora ibyo bintu ntabwo narimbizi wamfasha urumva aratubwira yange se bitewe ibyiza ngo mwabyutse adusekera ntabwo ati ni byiza mami ntabwo ari ikintu bya cyane noneho waba uzi mukuru wa kinyine yari yicaye mu ntera ngo ntacyo ngiye ucomeka televiziyo ngo ureba ngo umuriro mukuru ngo umuriro wawe abandi bari aho ngo baratumbaraye ngo barashaka kurya ese hano waje guhagira ashema twabuze aho tujya koko me ko turi inshuti wakunda imba nisekera nyine arambwira ati oke sheri mayazi bandi yagiye kungurira utuntu ngo muri supamaketi
bibaye byiza umwahambira mu gataha nta muntu n'umwe w'umuryango w'umugabo wanjye ikeneye kubona muri uru rugo komberike yagukunze abantu bakamuca intege ko yankunze se nimwe mwankunze ufite abahungu bangana kuriya tungana abana teta bawe mwamaze imbere y'amategeko nasinye gusezerana kubana nawe urumva mvanga umutungo nawe twa amashuka n'amamatera n'ibitanda byose twabivanze nawe sinibivanze na bene wanyu ngo bazaza kujya birirwa babiganira amaze nubwo yabumwe umushyitsi agomba kuza akararatashe ubundi barara hano bararya saa sita bararya nijoro ejo basubire ejo bundi basubire turi muri kigali bajye baza batahe niyo mpamvu yo kuza barara amashuka baryama amaguru isabune ayimesa nayo ni yacu ibiryo byo muri kigali byarahenze dore ko batakira bakaryo kagira ngo ni ngungu ziri aho ngaho ntabwo ibyo ngibyo nashakanye nawe sinashakanye n'umuryango wawe
stock ntihari ni irahari ariko ni yacu hari kintu wabuze muri ubu ni yacu niye muryango wawe niba ushaka kugabura umuryango wawe boherereze iyo ngiye mu cyaro ariko ntago azaza kuye itareke hano bageze ku matara meza barikirayera iyo mpamagara ukambwira ikibazo gihari mubwira se wari ubyemere ko nabonye baza ngo wishime ntabwo tugize sinkuzi kubonye wishimye baraza mwese ngo muzamara iminsi itatu yonyine ngo mwamaze icyumweru baba barya di kandi tuba duhaha kandi ikindi cya kabiri sinashakanye nabo nashakanye nawe umuryango wawe nubiriya ubufashirize iyo sutukuza kwirwa bakubu inkoba zimyo bashyushye intebe zacu bazica be barya baricara bakarya bagatema ukagira ngo mwe mwakiyengeye bariyongera si ibiki hano barahinga reka nkubwire sibyo umuryango wawe ufashe azajya araza sohoka ibyo tuvugana ntabwo mpita muzana humura rwose ukagenda muganire ibyo tuvugana byose uraza kureba umwanzuro ngenza gufata uwufate ubu ndebe ntabwo numva ukuntu niba abantu baje ntibamaze iminsi ibiri umunsi wa kabiri baraza kuhatindikira hano mu mvuga ati ngo bagende utajya kubacurira ibintu by'ibiryo ngo barabimara barabimara nge nta biryo nabacuriye ntabwo nize bacuriza ibiryo nababwiye nti urumva nababwiye nti iminsi mumaze irahagije muri kigali nta muntu watinda mutahe kuki se batatinda niba bafite urukumbuzi batinde urukumbuzi iminsi ibiri ntabwo arihagije ubundi si ibyo muganira n'ibyo mutaganiriye uzajya iwabo basura umare y'icyumweru urumva niba ufite urukumbuzi nabo uzagende rushirire nge nta rukumbuzi nabo mfite urimo guhinduka no kubera iki urimo guhindurwa ni iki ni iminsi impindura nta kintu wabuze hano nta kintu wagize ute abantu ntibamaze n'umunsi umwe ni depanse nshuti yanjye ayo ni amadepanse depanse z'iki dufite byinshi tugomba guteganya niba kuri konti hariho amafaranga ya runaka ejo turajya gukorayo guhaha ngo abantu batemaguye bariye urumva nta n'ubwo ari ukurya ni ugutemagura rero dufite byinshi dutekereza gukora dufite imishinga iri imbere ntabwo imishinga iri imbere ariyo kugaburira ntabwo kino ari ikigo gifasha imfubyi n'indushyi n'imbabare zose ntabwo hano ariho abantu baje guhagira bishwe n'inzara urumva ntabwo ari hano ntabwo hano ari mu kigo cy'imfubyi ibyo ubimenye ubizingatire nashakanye na pasiteri yaravuze ngo genda mu rwubake niyo mpamvu umuntu ava iwabaga undi akava iwabo bakabana bombi aba ntabwo naje kubana na famiye yawe siyo nasezeranye nayo reka nakumvishe ni igiceke nyine reka nakumvishe ibyifuzo byabyo byawe n'ibisazi byawe byose birimo aho ngaho ntabwo ndi umusazi iyo umuntu yashatse umusazi nawe aba ari umusazi noneho warongoye umusazi bumva mpereza ariko ubundi mpamagare zana hano mpamagare abo bene wanyu n'undi mbabaze niba ngewe hano naraje ku mwanze ndebe sana mwihamagarire ni iki ushaka kumuvugisha ushaka kumubwira andi magambo se yandi ntabwo mutuka nyige ugenda ashaka kumubwira urumva adahagije si ifite nimero ze hano ndaza kumwihamagarira kumana bene wanyu se bakoze impanuka kubera aya magambo ababwiye nibo ba mbere baba bakoze impanuka se nibo ba mbere baba bakoze impanuka ushaka kubwira n'andi kuri telefone ujye kwa muganga ndetse hashyirye ujye fayisa ujye baguhe raporo y'abakoze impanuka muri uyu mwaka uzasanga ari benshi ntabwo aribo kamara rero ushaka kubabwira amagambo yandi none nanjye mpari kugira ngo noneho mbyemere kugira ngo mbyemere nanjye none se ntiwabyemere ntimugiye guhura muhure nyine ushaka kuhita nyine umubwira amagambo yandi noneho mpari nanjye nicaye mpereza ngo niba telefone twavanze umutungo na telefone n'izacu twese kakire na sipika nanjye nize ko ugiye kumusaba imbabazi nzi iki ni imana se bimeze bite bimeze neza mami nkanyanya turakundana rata turakundana demayi bwira burada wawe ko yari puranka abandi bari herata abandi bari ayikunda yo ayilandisa abandi ndabakunda famiye
umva abo bana duhuriye mu rugo kanda kuza kuri kamera ngutarira shawe mwaje bakora dete bari he bakora dete bari he muri hehe bagiye turi ku kabari bro abwo fata gaki bakukabari cyangwa pfana sha mwese bagiye hehe abantu asa bandi nombre ariko muri kumwe aho nabandi mugire mwiyizire muze tumukomagurire mu rugo ariko mwanje kujya kuri kamera sha muze ni karibu ni karibu nimuze ni karibu natwe muze ngo nimuze naratwica nimwiyizire abashu Bino muze ntacho muze twaje kumuntu fungurire sawa bakunzi bacu koma msosi wasambaza na wandagara koma msosi turagukoze twabipanze gute rero bakunzi bacu sheri twicaye none se miki iki ubwo rero mbonye reaction yawe y'ukuntu warakonesha umutwe sibuye muhurira hariya bakamvuga ibigambo bibi koko arabibaye ari byo mwidirishya kameraman nguriya waje yihisha inyuma mu gikari uzahita akadosiye mpamvu nagakuyeho dore mwidirishya hariya adufatiye munoza basi byihorere sibyo umva byihorere eba kamera ngiriyeho twanitse imyenda hejuru ku gipango ntiri kudufatira byihorere nihwidi kudufatira sawa rero meste shushu reka nkubwirire ubyakiriye ute wakiriye ute iprank asa nukajya ubabara nawe shavuze umwana kumva prank wankoze nta buzizi ugasanga abashitsi bagiye kandi babazi ko banagereza nabaherekeza utabahaye nitike huko nta nikije nta nakantu tubahaye urumva ngo wabashishikuriza nizo ari gushishikuriza kugira gute kugira gute kumushishikabuza kugira gute aya mbabara oya zina kumugira gute gutyo nyine oya mbabara ihangane bivuge uri mwese kumushishikabuza kumushishikuriza cyangwa kumushishikuriza nyine no nimuza kumushishikuriza aya wankunda ndagukomye wabibonye ariko ntago ndagukoma nkuko wankomye cyagiye sindanyurwa ariko rero nawe ukoze ikintu kibi cyane ikihe ikihe nibajije ukuntu abantu urabihagira hano urafatitse abantu uko bambwiye ngo barantegereza bimeze gute none nkareba habona urusiriyasi urafatitse none nahamagara nawe kubera nawe nkumva none isiriye none nkumva ni n'umusaku guhinjira fatitse ya nyabugogo abantu bavuga ko ari nyabugogo cyane cyane sasa rero burya ngo uheneye umuntu ntaguhenere bakwita ikiburane niyo guhenerara cyane iyo usuriye umuntu nawe n'umusurire akwita ikiburane sindi ikiburanyo rero buriya natwe turagukoze sawa murakoze n'ibisho zirimo guys kuko basuza abakunzi bacu dore kamera ntibashaka bayizanye ikwegeye nuko nyine babikoze ntacyo ariko ntacyo mwihoreshe mumundikire noneho ntimuzi prank mukorera none izo nzamukorera zizaba ziri hejuru kuri ya yindi arabisi basuhuje cyane abo mu bihugu bose kwitwa bakunda cyane bihugu bose cyangwa mu bihugu byose none bese uhise unavugishwa kubera prank uracanganya iki mbwira uko inyigisho zirimo hano inyigisho zirimo rero hano inshuti zacu bakunzi bacu prank tubaha ziba zirimo inyigisho zitandukanye ngira ngo wakurikiye ikiganiro akakirangiza yabonye inyigisho zirimo zitandukanye inyigisho ya mbere ku ruhande rw'umugore abagore benshi ntibakunda famiye z'umugabo bamwe mugabiraza umugore agahungabana akirukana akagira ati ariko nanone hari igihe famili iza kuba mu rugo ikazanazwa hamwe uwo mugore nanone si mutera amabuye cyane ariko n'imiryango iza kuba mu ngo z'abantu bateza ibibazo hari uzadafite urukundo aje kurebuzwa ibihabera n'ibiki akajyaho amakuru raporo musaza we yiriwe mu rugo kandi atari nayo agira ngo abateranye n'umugore cyane iyo aba ayara mushatsi tamukunze famili tamukunda bakora buryo ki binjizamo umugabo umutima mubi kuryo yanga wa mugore nawe ashobora kwanga famili y'umugabo kandi famili nta kibazo ifite bibaho hari n'abagabo banga famili z'abagore zibaho urugero ukaba ufite nka nyoko bukwe arashaje
umuga umuhungu we ari we mugabo wati tuzane mama asazire hano dore nta muntu afite umufasha umukazana kabyanga yego hari banyirabukwe badashima pe umukecuru ati ntago banekera utwo nshaka ntago bamibi akarushya ariko emera kurushye uko ari inshingano zawe imana izazi kugororera utiteye kuwa muntu atabona ibyo umukorera rero izo nshingano zari zirimo cyangwa se nyinshi zari zirimo ari zo ukuyemo nyinshi ntacyo nizo sho ya imana ibaha umugisha rero kandi mwakoze kubana natwe mukore subscribe turabakunda.